Karasira Aimable Hachaji Sitanjiri Rocha Usihere Sobusa Tawe Uzagu Kungura Amin Amin Aleluya Shitani Shitani We Shitani Shitani We Tawe Uzagu Kungura Ijizinama Kandore Chirura Pindi, Ushitura Venshi, Utanira Shuguri, Utanjiye Ubukinduzi. Tumenye uriwe, wibagirwa bagufashije, utubiba mu munyangire. Shitani, shitani we, shitani, shitani we, nawe, uzagukumbura. Nama kandore chirura Nawe uzaku kumbura Nawe uzaku kumbura Watanjija kandoy Utanjiza gafuni Utujiri mfugi Utujira abapakazi Ukoreshi jitugu Utubiba mugoba Ucheche sharubanda Shitani we, shitani, shitani we, nawe, uzagukumbura. Wigize intama kandore chirura, nawe, uzagukumbura. Nawe, uzagukumbura. Watunyaze gakondo, uhanike imisoro, bamura basenyera, abandura bafunga. Koresha patuze wongera ubushomeri wimakazi shimutwa shitani shitani we shitani shitani we nawe uzagukumbura wigize intama kandore chirura nawe uzagukumbura mukomere cyane ndabaramukije mu kunzi wa nyuma ko hari yaciye akanya afite ibibazo rwose byo kwinjirirwa by'ibyo byakomeje kubaho mu biganiro byatambutse ntabwo rero nigeze nitaho kuba hakinga itumanaho ryanjye ariko kandi ndabona biri gusobanuka biri gusobanuka gatoya gusa nuko uko ngerageza kujya live nabikoye kugira ngo menye koko ntabwo bikunda ariko bizashoboka ntabwo ari ukuba ngo bari ikindi cyanze mfite uburyo bwishyana ushobora kujya live nkoresheje zoom kuri youtube mfite uburyo bwinshi bya youtube yonyine live ibyo nabyo birashoboka mfite uburyo bwa video nabwo nshobora gukoresha ibyo byose ubu byagiye biteza ikibazo kindi ntabwo mfite ibibazo bya audio interface ndazifite zitandukanye ubwoko bwa voice mfise prisoners mfise ibintu byinshi cyane ntabwo rero ntimukibaze wenda se ngo ni ibiki kindi ntabwo ari cable ya internet kubera ko mfite amakibo atandukanye ibyo mbabwira ni ukuri niba speed nkoresha ari 600 irahagije ushobora kuyikoresha kuri device zirenze cumi n'izindi ushobora kuyikoresha ku magemu n'ibindi so ibyo rero ntabwo ikibazo ari uko wenda se ari ubufeke n'ubufeke bwazamo kurusha izindi nyiryo ariko kujyanye na kurikodinga ntabwo ariko biri mubyumve neza rero ubwo rero impamvu nyine mbanje kubabwira ibyo bintu byose ni ukubera ko akenshi hari igihe abantu babona tubayeho uku nguku bakagira ngo tubayeho uku nguku ariko tuba tubayeho duhigana n'abicanyi duhigana n'abagizi ba nabi
abahabwa bene kubira kwa ko benshi cyane n'inshuti zacu benshi cyane bagira amanimero yacu ya telefone benshi cyane bagira email yacu benshi cyane bagira amakontakti yacu akaba ari impamvu rero tugomba kwirinda ariko ntitwegeze inshuti zose ahubwo tukaba tugomba kuba ducanye ku maso ko inshuti zose ntabwo inshuti zose zidufasha amahoro inshuti zose zishaka amafaranga ibibazo byinshi cyane duhura nabyo muri ibi ngibi ugasanga umuntu ari aho ntazi uburyo tubayeho n'uburyo tubangana ahubwo we akaba azi ko ibintu byose bigomba kugenda neza mwibuke neza ko nta mushahara dukorera nta gihembo dukorera igihembo cyacu ni uko tugomba kubona amahoro yayandi twifuza atari amahoro badushakira amahoro badushakira abari ayabo ibi ngibi naraye mbivuzeho mu kiganiro cyatambutse naraye mbivuzeho mvuga ko amahoro yawe niwe ugomba kwishakira nta muntu ugomba kujya gushakira kwanza ni wowe kwanza wowe ni wowe utegerezwa gushaka ayo mahoro yawe ko ni wowe uza amahoro uri gushaka nabahaye akarorero k'umuntu hari mu ijoro hano ariko buri gucya akarorero k'umuntu ubifitiye ikibazo ufite ikibazo cya cyo kuba agiye kuburara uwo muntu rero niba agiye kuburara ntabwo amahoro ari gushaka si ya yandi yo kuvuga ngo ibiki n'ibiki ngo abantu baratembera abantu barubaka baragira gute wowe kanze ikibazo afite n'iki nzara amahoro araza kuyagira amufashe gutekereza ibindi bintu ariko yamaze kurya none aho yarari kujya imodoka iraguye ni imodoka iguye igatemba ifite ibyo kurya uwo muntu akabitora akabyiba vanga umuntu amahoro ye nayo nta bindi byo kuba ngo yibye yageze gute sibyo ngibyo icyo cyacyo kwiba ntukimubare kuko yabonye ibyo kurya yifuzaga uwo muntu yabonye icyo yari yasabye imana umuntu yabonye icyo yumvaga ashobora gishobora kumugusha neza none umuntu yakibonye kumubwira yuko yibye uba ntabwo akubona nk'umusazi ayo niyo mahoro ye hari uri kurira haruri kurira ko yagushije yatembagaje imodoka uwo muntu we ari mukiriye ariko harundi muntu wishimye niko rero bimeze na hariya kuri FPL n'ibindi FPL irabica niyo mahoro yayo ko itabishe ntibishoboka FPL irabasahura irabasenyi irabatera ubwoba irabafunga ikabakorera torture zirenze akagero kuri FPL rero ayo niyo mahoro mubyumve neza niba gushakira amahoro ntayo uzabona barashaka amahoro yabo nabivuze ku buryo isi yiri guterana bagahura Washington niba ari New York ntumbaza ngo bagiye gushaka amahoro byahe nta mahoro bari gushaka amahoro biturutseho ubwabo kuko bagomba kuba ivyo bintu abantu babyumve abantu bamenye ko ntabwo isi tubayeho ari ukunguko abantu bari mu mashyaka atandukanye ariko burya igikuru abenshi birebaho inyungu zabo ntibumva ko hano hasi tuba tugowe ntabyo bazi so aho ngaho rero kare agaciyemo ndagira ngo nduge ku ijambo ariko munyemerere gato ya kuko hari akantu mbona katari kugenda neza ndaje dukomeze nubwo mbona hari akabazo gato yari kuko ntabwo kajyanye n'ibyo byo kwinjirana ariko ndaje dukomeze okay noneho rero nkuko nari mbivuze ibyo ngibyo by'amahoro dushakirwa amahoro dushakirwa kwanza ugomba kuba umwe muri abo bari gushaka amahoro nicara ngo abantu bari gushaka amahoro mu rwego rwawe kabone ubwo waburara hari uburyo ugomba gushakamo ayo mahoro hari uburyo ugomba gushakamo ayo mahoro icyo ngicyo ndumva nkimutseho ikindi nabwo hari abantu bari muri Afurika ari abantu bari muri Afurika ndabagira inama yo kugura bene ubwoko bw'amatara iri tara ribika umuriro uko nubwo waba waricometse ahantu uri kurikoresha uko uri kurikoresha ni nako
ryo riba riri kubika umuriro urabona ko narikuye aho rigomba kuba riri ariko nshobora kurikoresha bifite ingero eshatu zo kubaza ryakwaka urabona ko rihinduye umucyo naharira hinduye aharira zimwe nubwo ngo rero iri tara ndabagira inama abantu baba ahantu hari imiriro ikunda gucikagurika mazu hano ushobora gusanga umuntu acanya amatara kumbe nta muri runda ari gukoresha amatara gusa ibyo mubimenye rero babandi bari ahantu bakunda kugira ibazo byo muriro ucika bagasigara ahatabona mu rwego rw'amatoroshi n'ibiki n'ibiki iya mpura aho ngo uje kugurinda mpure waguringi okay harabona yohereje barabishimye ibyo ngibyo nuko nguko mbagira ngo dusangire utuntu twose gusarira henda biterwa n'ubwoko ririmo hari rigura 20 y'amadolari hari rigura 40 biravana n'ingano ikindi nuko nyine nibwo buzima tubayemo ngo rero nari mbonye ko iryo nari mfite disa naho ryari rya riri kugabanya umuriro fata iryo ngiryo rero sawa rero deka dukomeze kunyingo y'uyu munsi ingingo y'uyu munsi ndavuga ngo ntabwo nabikomojeho mu kigano cyatambutse ntabwo tugomba gutinya urupfu ugatinye gupfa aho ugomba gutinya igituma utinya gupfa ntabwo ugomba gutinya gupfa ahubwo ugomba gutinya igituma utinya gupfa ni kubera iki gupfa ni ibintu twaremanywe twavukanye nabyo ni ibintu uko byagenda kose uko wakwikaraga kose uko wakumvura umusore uri inkumi ryoshye uko wakumvura umukiri uko ikiba ugomba gutinya igituma utinya gupfa icyo kintu cyonyine kubura ko gupfa iyo ikintu kibayeho iyo umuntu abayeho umwana akaba umusore akaba umugabo akaba agakaba umusaza nta kindi kintu abategereje abagomba kwihwerera bagomba gupfa Adamu na wa Ibrahimu n'abandi mwirirwa muvuga barihe barapfuye ahubwo igituma utinya gupfa nico kintu ugomba gutinya hari indwara ugomba kwitinya kubera ko nibwo indwara igutwara udashaje atageze icyo ni kintu cyo gutinya hari intambara igomba guhitana kuguhitana kandi gihe kitari bwagere tinya icyo kintu gituma utinya gupfa kugitinya ni ukukirwanya abantu akakanya abantu bafite ubwoba kubera ikikora ko FPL abantu barayitinya batinya urupfu ntabwo batinya gupfa ubwo aravuga ngo batinya urupfu FPL yica tinya igituma utinya gupfa kuriya ugatinya gupfa utemaguwe ugatinya gupfa bakunize ugatinya gupfa baguhaya utuzo ugatinya gupfa bagukoreye torture nkuko wabigenza icyo rero nicyo ugomba gutinya kugitinya rero n'ukukirwanya nta muntu udapfa umuntu agomba gupfa ntabwo tugomba gutinya gupfa ubwo tugomba gutinya igituma dutinya gupfa kubera iki nuko niba hariho umuntu uzi neza ko afite urupfu mu bikorwa bye nta wabura kumutinya none wa muntu utinya gupfa ni wa wundi ugenda akajya kubapfukamira ngo atinya igituma atinya gupfa irajya gutinya wa muntu uwo muntu nta wundi mwanzuro wundi ni ukumurwanya ugomba kumurwanya wivuye inyuma mu bikorwa byawe byose ugomba gusiga byose nk'abandi bakurikiye Yesu ngo bagomba gusiga byose aho rero ni ingingo ikomeye cyane ku buryo kuyisobanura bishobora kuza kungora ariko noneho wibaze hari agakecuru kari hariya ku gatumbi wanyu ku musozi wanyu aho kibereye karinze kagira imyaka 90 100 kagize imyaka 80 nta ngorane gafite
kubera ko kabayeho kadatinya ibindi bintu by'impfu nta bantu bagomba kuza kugira kukagira nabi cyangwa babayeho ariko Imana irakarinda igihe kizagira gapfa ariko none urebe uri umusore uracyari mudufite abantu maze numva amarira y'umugore watewe tekereza umuntu ushobora gutuma ubaho mu buzima nka buriya ukabaho nabi kubera wa wundi uwo ni ugomba gutinya ntabwo ugomba gutinya gupfa ugomba gutinya uriya muntu kumutinya rero n'ukumurwanya nta gupfa aho tugomba gupfa hari abana bavuka ku kanya bagahita bapfa hari abantu bicwa n'indwara it's okay ariko niba utekereza uwo muntu ashobora kuguteza indwara kugira ngo upfe akakuroga iki ni ikintu tugomba gutekerezaho hari igihe abantu benshi cyane iyo bitarabageraho baravuga ngo oya yo ntabwo ushobora kuvuga ngo makongo ko batakwiciye so na nyoko no niba tarisha abo ngo ariko bisha abandi ndebera nkwibuka hari mu muryango wanjye bisha hari aho banyeretse byerekanaga ko bashaka kungirira nabi 2003 nari mfite imyaka ingahe ifuye naravutse muri 81 2003 ubwo nari mfite imyaka ingahe urumva abantu bari bamfitiye ejo hazaza ejo hazaza bari bamfitiye abagome aho rero niho tekeza kumva icyo gihe urwo rugendo rwose ntabwo nigeze nsinzira kubera ko nabonaga ko aba bantu nababeshyi nabicanye ntakiza banshakiraga niho ibi byose bikomoka ntabwo nigeze mu buzima bwanjye mvuga ngo ngwese ngo ntabwo nigeze ntekereza ngo abantu ngo muri genocide babishe gute abantu inkotanyi zagiye zica zabyumba n'ahandi abantu inkotanyi zatsinze muri Congo abo zatsinze Burundi ibyo byose narabibonaga ariko simbihe agaciro kangana n'umunsi byari bingezeho umuryango gufata amazina y'umuryango yose murakuni inkotanyi ari abagome umutama mbyara ati niwe ahagarariye ari muri za n'indorezi bazita gute ati ahagarariye ibyumba by'amatora okay abana be batatu bose b'abanyeshuri batazi iyo bivaniye bijya nibo bari kuvuga ko nibo ngo bashyigikiye ngo umwanzi w'igihugu ngo urwanya leta ngo babandi bakoze genocide ngo batwagira mu ngo ngo abane bo baserukire iso baramufasha bamushyize mu byumba by'amatora intambara yatangiye aho ngaho hagati mu muryango umutama ati ntibyumvikana ukuntu mujya gukora ibi bintu mukajya muri ibi bintu mwabivanye ko atari byo mbatoza ko mbatoza ijambo ry'Imana wamusobanura ntabyumve kubera ko nayo bamaze kumucengera bamaze kumwumvisha bwabo so nta kindi kintu nagombaga gukora nkangero natangiye ko imyambuga nti no ibi ngibi ni ikinyoma biragenda bivaho ngo bigera mu nsengero no tekezo musenga natangiye kukwishisha bagutunganira intoki kandi urwo rusengero papa n'undi arimo umukuru w'itorero urwo rusengero ariko ntibashobora kureba ngo babone baje kubisobanukirwa mu nyuma tekereza uwo muntu gye ntabwo ntinya gupfa ko gupfa nzapfa hari n'abo twavukiye isegonda imwe bapfa ko kanya hari abo twiganye bapfu hari n'abagipfa tuzapfa ariko tekereza wa muntu rero utuma wowe ubaho nabi ukabaho utinya urupfu kubera ko uri gutinya uburyo bashobora kukwica udapfuye kubera ko ugomba gupfa abantu bitwaje intambi yo kwica nibo tugomba kurwanya ntabwo tugomba gutinya gupfa ngo tugomba gutinya igituma dutinya gupfa ibi rero nkaba numva umuntu utarabyumva afite ikindi kintu yishingikirije mu bundi buryo burivuze gukurikira wenda se mu kiganiro kiruze gukurikira ntabwo nshaka kukigira kirekire cyane ndaza kuvuga ku bijyanye n'uko hari ibintu umuntu ahitamo mu buzima ugomba guhitamo hari ibintu ugomba guhitamo
uri muri urugamba turimo hari ibintu utagomba gukora ntabwomba kujya kwinjira muri business zazinizahambaye zo gushaka amafaranga eh nimuri gushaka amahoro iby'amafaranga ubishyize ku ruhande ariko nibukunda amafaranga cyane amahoro yo ya yandi rusange tuvuga duhume umuntu agatembere runda agasura wundi abantu bagatarama ivyo ngivyo bari kugiye kure ndumva rero ntajya kure reka nduze aka karimbo k'umushiti wanje karasira kandi umushiti wanyu ubwo tuzongera nimbona akaryo ubwo tuzongera murakoze kandi mugira amahoro imana ari mukunzi wanyu mako bye Mushikura beshe utanyira shubure utangiye ubukinduzi